ugiye kumbaza ati cyangwa uburyo hari abajya bavuga mu buryo bugangura yakoreta uwo yazajya abwira umukobwa ngo aya ngo aya ngo nakubonye rero ngo numana gukunze ngo agera hano gatoya ngo ubwire ngo reka turebe ngo arimo arangeje reka twubike amacupa twegure inyandiko iyo ndebye abantu muri iki gihe bashobora kumvugisha profile z'abantu bakomeye mu gihugu abayobozi bakomeye mu nzego za leta abikorera bafite mikora hambaye Oscar dushime niyo mazina yanjye niyo nsobanuriye ibintu sinumve bifite nyine facts ziberekeje ndaguhakanye kuko nta kiba kingira ko ari byo uyu ni Rugaju Rigani umunyamakuru ukomeye cyane ufite igikundiro gihambaye kuvana Kigali kugeza mu bice byose by'igihugu ndetse no hanze yacyo baramukunda cyane. Banga menshi ariko akagwira ati ndagukunda. Ingenyanya mu cyaro umuntu akazana inkoko. Inkoko ngo norore inkoko ngo akire inkoko. Reagan no kumwanya we hafi ya wose amarira mu kumva gusoma no kureba ibijyanye n'umupira ariko burya ngo mu byakora byose nkundi musore wese ngasagura n'umwanya wo kureshya inkumi gutereta. Ndatereta nibisanzwe reka ku muntu wese w'umusore wabye kwirara no kubeshya ugiye kuvuga kutajya uvugisha kubazi neza n'abakurikirana Rugaju Rigani mu biganiro akora haramushinja kuvuga cyane no kwiharira ijambo kuruta abo baba bari kumwe by'umwihariko bigeze no kubijyanye no kujya impaka ngo biba bigoye ko hari undi wamurusha ijambo ariko nyamara kuri we ibyo ni imbusane kuko ahubwo buriya ngo abayavuze amagambo make cyane bitewe n'ibintu byinshi abafite mu mutwe no kuvuga biriya mwita byinshi aba yavuze n'umwanya afata avuga mu mwita ko yihari ijambo ngo kariya na gatonya nga mu nyanja kubyo yakabaye avuga abantu bibeshya ko mvuga cyane kumva cyane kubiha umwanya umwanya mbiha ahubwo ngira muto wo kubivuga ngo iki umwanya mbiha oya wese gasa n'umwanya mvuga ngo mvuga umwanya muto pa raporo yanjye mba mfite mu mutwe umunyamakuru w'umuhanga mu buryo budashidikanywaho by'umwihariko mu busesenguzi kuko yasobanura ibintu na tekinike zo mu kibuga anyuzamo akanatanga ingero nyinshi kandi zitandukanye kugira ngo buri wese asobanukirwe ndetse n'abafite ubumenyi buke kuri ibyo bintu cyangwa se abatarageze no mu ishuri babashe kubyumva akanyuzamo agatebya akanyuzamo agashyiramo na za slang zigezweho kugira ngo ajyane n'urubyiruko ariko kandi agashyiramo n'akantu ka maturite kugira ngo n'abakuze bamwisangeho ibyo byose rero ahuza bituma bari kumwumva baryoherwa bakumva batahaga kumwumva bigatuma rero akundwa n'abantu b'ingeri zose ubu umunyamakuru w'imikino ku rutonde ashyirwa mu myanya imbere cyane abanyamakuru ba siporo b'abahanga ariko kandi banakunzwe cyane hahandi ajya nko kuri stade abantu bakamwuzuraho buri wese ashaka kumukoraho ashaka kumwifotorezaho ku buryo biba ngombwa ko hitabazwa inzego z'umutekano kabone ukagera ku modoka imucyura urwo rukundo rero yerekwa n'abantu ngo rumuha isomo rikomeye kandi rukamusigira n'umukoro wo kurushaho gushima Imana no kwicisha bugufi ntigira igitangaza kuko ngabizi neza ko ibyo byose bigeraho bigashira umuntu agapfa ngo nibyimbye cyane ngo birakomeye ngo umunyamakuru wa radio na televiziyo y'igihugu ngo ntimunyegere ngo hazemo distance yanjye n'abaturage oya I have to be humble ngacisha bugufi kuko n'ubundi nciye bugufi na rimwe mu gitaka ariko se mu by'ukuri Rugaju Rigani ni muntu ki amateka ye kuva avutse kugeza uyu munsi ni ayahe iki gikundiro kirenze ukwemera afite gikomoka he afite inkuru nyinshi zo kumubaraho kandi n'ahandi hizeweho kuzumvira uretse hano kuri Rwanda Today nitwa Oscar dushime guhaye ikaze ikaze nanone mu kiganiro cyacu kandi cyanyu turi kuganira kuri Rugaju Rigani ubundi amazina ye nyakuri yiswe n'ababyeyi ni Ndayishimiye Rigani Rugaju ni izina rya se umubyara ubwo rigahita rihinduka izina ry'umuryango abiwabo bose baryongera ku mazina yabo impamvu rero yahisemo gukoresha Rugaju kuri radiyo aho kuba Ndayishimiye ni uko ngo ari ryo rigufi rikavugika neza kandi ryihuse Rigani yabonye izuba mu mwaka w'1993 avukira muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo imurenge ahitwa mu Minembwe gusa afite nk'umwaka umwe baje kwimukira mu yindi karitsiye ahitwa mu Bibangwa
aho muri Kongo n'Urundi. Avuka mu muryango w'abana barindwi, abahungu bane n'abakobwa batatu. Reagan akaba ari uwa kane muri bo. Papa we yitwaga Rugaju Manase, yaje kwitaba Imana mu mwaka w'2008, naho nyina yitwa Sifa waracyariho. Umuryango wa Reagan bitewe no gushakisha ubuzima bagiye bajya ahantu hanyuranye mu bice bitandukanye by'isi, kuko nk'ubwo mama wabo hamwe n'abandi bana babiri bato bibera muri Canada, mu gihe undi mukuru wa Reagan umwe yibera muri Kenya, undi akaba i Kinshasa, mu gihe Reagan n'abandi bavandimwe be babiri bo baba inaha mu Rwanda. Gusa mbere y'uko bose bakura ngo batatane bari hamwe, reka ngusubize inyuma mu myaka. Mu mwaka w'1998 yari afite imyaka 5 gusa, ari kumwe n'umuryango we baje kwimukira mu Rwanda, bahita baza gutura mu Gatsata mu mujyi wa Kigali. Bavuye muri Congo ataratangira kwiga. Akigera mu Rwanda rero yahise atangira urugendo rwo gushaka ubumenyi binyuze mu ishuri. Amashuri abanza yayigiye kuri ekore primaire de Gatsata, arangiriza imyaka 6 akora ikizamini cya leta aragitsinda. Ayisumbuye yakomeje muri ekore de Gisenyi i Nyemeramihigo, ahiga umwaka umwe ahita arekarasa akomeretsa i Kayonza, aho yarangirije icyiciro rusange Troncome. Yatsinze ikizamini cya leta yoherezwa kwiga muri Kristirwa i Nyanza. Aha yahize ibijyanye n'indimi, aho yize section ya ikeke, ubwo ni English, Kiswahili and Kinyarwanda, Icyongereza, Igiswahili n'Ikinyarwanda. Aha niho yasoreje ayisumbuye, abona buruse imwemerera kwiga muri Kaminuza y'u Rwanda mu ishami ry'uburezi. Mu mwaka wa 2016 nibwo yasoje amasomo ye ya kaminuza. Nyuma yo kurangiza kwiga, icyari gikurikiyeho noneho ni ugushaka imibereho, gushaka amafaranga. Reagan yagerageje gukora ibintu byinshi mu rwego rwo guhiga icyamubeshaho mu buzima bwa Kigali, aho yahereye rero nta handi ni mu itangazamakuru. N'ubundi ntiyari mushya muri ryo, kuko yari yararyinjiyemo akiga muri kaminuza, kuko mu mwaka wa 2014 mu kwezi kwa 11 nibwo bwa mbere yatangiye gukora kuri radio, aho yakoraga kuri Flash FM. Yakoze amezi 3 ahita ava aza kuri Contact FM, aho yasanze abanyamakuru nka Chita ufite channel ya YouTube yitwa Chita Magic TV, ndetse na mugenzi we Faustinho Simbigarukaho banakoranye. Aha kuri Contact FM yakoze umwaka umwe, ariko nyuma aza gufata umwanzuro wo guhagarika itangazamakuru akajya kwishakira ubundi buzima, kuko nta mafaranga yaribonagamo aho kuri Contact yamaze umwaka wose akorera ubuntu. Ni mu gihe kuri Flash yari yarahereye, ho yari yaragiyeyo akora stage y'amezi 3 yinjijwe mu kiganiro na Rugimbana hamwe na Rugangura Axel bakoranaga icyo gihe. Akaba aribo rero bamwikundiye kubera ukuntu yari azi ibintu by'umupira, bakamuha amahirwe yo gukorana nabo, maze ku munsi wa mbere akabikora neza, bigatuma boss wa Flash FM ahita amwemerera kumuha stage y'amezi 3 abatangira itangazamakuru gutyo. Nyuma rero kumara umwaka kuri Contact FM adahembwa, nibwo mukuru we yamwegereye aramubwira ati ibyo bintu ushaka uko bitarimo amafaranga, kandi ukamaze gukura wagiye muri Kenya ugashakishiriza ubuzima. Nkibutse ka muri Kenya yari afite umuryango. Mu mwaka wa 2017 Reagan ntagutinda yimukiye muri Kenya ahamara umwaka umwe. Mu kwezi kwa 8 kwa 2018 yahise agaruka mu Rwanda, noneho yinjira mu itangazamakuru mu buryo bweruye, avuga ko ari bwo asa n'uwaritangiye mu buryo bwa nyabwo nk'umwuga none ahemberwa. Icyo gihe yaraje kuri Radio 1 mu kiganiro Trace Food cyakorwaga na Rugimba na Theogene na Rutamu Erijo, bari bakunzwe cyane. Reagan rero yaraje azanywe na Rugimba na basimbure Rutamu wari wimukiye muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika, hanyuma y'igikombe cy'isi cya 2018. Mu mwaka wa 2021 Reagan yashwanye na Rugimba na wari waramuzanye ari na bosi w'icyarimwe, kubera ko ikiganiro bakoraga nubwo cyacaga kuri Radio 1 ya KNC, ariko mu by'ukuri cyari cya Rugimbana. Rero ni nawe wari waraye Rugaju akazi, nubwo Kenisi nawe yageze akamuha akandi kazi ko gukora ikiganiro cya mu gitondo. Byumvikane ko yakoraga ibiganiro bibiri, icya mu gitondo n'icya nimugoroba, kandi byose akabihemberwa. Nyuma rero yo gushwana na Rugimbana byaje kumuviramo kwirukanwa kuri Radio 1. Nyuma yaho rero yaje kubona andi mahirwe yo kwerekeza mu kigo cy'igihugu cy'itangazamakuru RBA, abifashijwemo na Patrick Habarugira, we wese yerekeza muri Canada. Kuva mu kwezi kwa 5 2021 Rugaju Reagan ni umukozi wa radio na televiziyo by'u Rwanda mu biganiro bitandukanye bya sport. Mu ncamake urwo nirwo rugendo rwa Rugaju Reagan mu bijyanye n'itangazamakuru. Uyu munsi ni umunyamakuru ukomeye twese turabizi, afite igikundiro gihambaye,
ariko kandi nawe arabizi kakunzwe akavuga ko byose ari ingabire y'Imana ndetse akavuga ko kuba yarabaye umunyamakuru ukomeye ukunzwe mu gihugu hose atari impanuka ahubwo ari ibintu Imana yari yaramubwiye ari isezerano yari yarahawe kuko yari yarabihanuriwe n'abahanuzi barenze babiri. Nkuko nabikubwiye hejuru, papa wa Reagan yitabye Imana mu mwaka wa 2008. Icyo gihe ubuzima bwari bugoye cyane kuri famiye kuko nyina yari agiye kurera abana barindwi wenyine muri uyu mujyi wa Kigali kandi amikoro atari menshi. Kubarera bose wenyine rero ntibyashobokaga, nibwo nyina yafashe umwanzuro wo kohereza Reagan kwa nyirakuru abari hakurira arerwa na nyirakuru na sekuru. Uyu nyirakuru yamwitaho cyane bishoboka, amutoza gusenga, amwigisha ko nta kintu na kimwe kibaho cyananira amasengesho. Barakundanaga cyane ku buryo ngo nyirakuru iyo yumvaga ijwi rya Reagan ngo niyabaga asinzire yahitaga akanguka cyangwa akamuvugisha ari mu bitotsi asinzira ariko akamuvugisha. Umunsi rero uyu mukecuru yitabaga Imana Rugaju yarababaye cyane ndetse ngo kiri mu bya mbere byamubabaje kikamutera agahinda mu buzima bwe bwose. Ngo umunsi apfa Reagan ubwe yigire muri morgue aho umurambo we wari uri yinjiramo ajya kureba. Ngo yari atarizera ko yapfuye. Yaramwegereye ashyira amatwi ku mutima we ngo yumve ko gitera, ubundi agakora ku mazuru ngo yumve ko gisohora kuka. Ubundi uyu nyirakuru iyo yumvaga ijwi rya Reagan niyo bagasinzira yahitaga akanguka akamuvugisha. Ariko kuri iyi nshuro Reagan yaramuhamagaye ubugira gatatu, abonye atitabye ahita amenya ko byarangiye yashizemo umwuka. Icyo gihe yifashe akavideo k'iminota itatu ari kuganiriza uyu mukecuru ngo arebe ko yakanguka ariko biranga. Aha rero niho uhita wumva neza uburemere bw'urukundo akunda guha nyirakuru. Mu buzima bwe bwite Reagan ni umusore ukiri ingaragu, nta mugore nta n'umwana afite, gusa ngo ni ikibazo kigiye gusa na ubundi ngo mu gihe kitarambiranye cyane azashinga urugo. Ngo nubwo umwanya munini awumarira mu bijyanye n'umupira yihebeye ariko ngasagura n'umwanya wo gutereta no kuvugisha inkumi nk'undi musore wese nyine ugeze mu myaka nk'iye byongeye wifuza no gushinga urugo. Mu buzima busanzwe Reagan ni umukristo ukomeye cyane, asengera mu itorero Foursquare ndetse akunda gusenga ku buryo buri wa gatatu ajya mu materaniro ndetse no ku cyumweru, ndetse we ngo hari n'igiterane kizamara nk'icyumweru anyuzamo buri mugoroba akacyitabira. Yizera imbaraga zo gusenga cyane kuko yakuze ari umukristo kugeza n'ubu. Ikindi wamenya kuri Reagan ni uko kugeza ubu uretse itangazamakuru ari gukurikirana iby'ubutoza. Mu mpera z'ukwa karindwi uyu mwaka yitabiriye amahugurwa y'ubutoza aho naramuka atsinze azasiga amuhaye lisansi de mu mwuga wo gutoza. Gutoza ni umwuga akunda cyane ndetse ngo yumva azawukora, ndetse we ngo azakomeza afata amasomo mpaka abonye lisansi imwemerera gutoza ariho hose. Muribuka ko kandi no mu mikino ya gisirikare iheruka kuba mu Rwanda Reagan yari umutoza wungirije w'ikipe ya Special Force kandi umwanya yarangirijeho muri ayo marushanwa si mubi. Ngayo nguko ngayo amateka ya Rugaju Reagan, umunyamakuru w'umuhanga ukunzwe ndetse uri kwigarura imitima y'abakunzi b'imikino ku bwinshi. Ninansoresha ikiganiro cy'uyu munsi wakoze gukurikira Rwanda Today. Nitwa Oscar Dushime, naho ubutaha Imana ibarinde.